Kubakunzi ba BFT TV rero twongeye kubasuhuza uyu ni wa mwanya wa makuru mugezweho kandi mwategurwe na Epimake Munyahinde. Kuri wa gatatu rero uruzinduko rw'abagore baturutse mu gihugu cya Central Africa baje kwigira mu Rwanda rwakomeje baganira n'abashyitsi bagiye batandukanye haba mu nzego za leta ndetse no ku rwego rw'itorero Presbyterienne mu Rwanda. Aho umunyamabanga wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge bwana Fidèle Ndayisaba yabaganirije ndetse akabasobanurira urugendo byafasha u Rwanda kugera ku bumwe n'ubwiyunge kugeza ubwo amahanga yose ashobora kurwigiraho, abagaragariza inzitizi zagiye zibonekamo ndetse n'abagiye bashaka guca intege ubuyobozi bw'u Rwanda bavuga ko bidashoboka, ariko uyu munsi bakaba bakomeje gukora ubushakashatsi bw'uburyo u Rwanda rwabigezeho ndetse bakaruha n'ibihembo byinshi bigiye bitandukanye. Usibye umunyamabanga rero wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge umuyobozi w'itorero Presbyterienne mu Rwanda Reverend Dr Pascal Bataringaya nabo yabashije kubaganiriza byinshi, haba uruhare rw'itorero mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, haba uruhare rw'abagore ndetse n'ubufatanye n'izindi nzego zigiye zitandukanye kugira ngo ibyo byose bibashe kugerwaho. Ibyo ngibyo kandi byakomereje aho basuye ibikorwa by'abagore bagiye batandukanye bibumbiye mu matsinda nyuma yo kwiyunga, nyuma yo kwishyira hamwe babonye ari na ngombwa guhuza imbaraga kugira ngo babashe kugera kuri byinshi mu bikorwa by'iterambere, harimo kuboha uduseke, imitako n'ibindi bigiye bitandukanye. Benshi bahamya yuko nubwo babigize umwuga igihe cyo kweza kigeze mu byo bagurishije babasha gukura ndetse imyaka myinshi bakaba banahunika bakaba bazabasha gufasha na bagenzi babo mu gihe amapfa yashobora gutera se cyangwa ibyo bejeje byaba birangiye. Nababwira ngo rero mu magambo arambuye ni mukanya. Huko mwabyumviye rero mu kiganiro cy'amasaha abiri umuyobozi wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge bwana Fidèle Ndayisaba aganira n'intumwa za Central Africa zaje kwigira ku Rwanda yabashije kubaganiriza byinshi harimo amateka y'u Rwanda, uburyo bwo u Rwanda rwabaje kubohozwa, ubutwari bwa Perezida Paul Kagame ndetse n'abandi bafatanyije kubohora igihugu intambwe ndende bageze mu bumwe n'ubwiyunge kugeza ubwo bakurikirana n'abanyarwanda bari baratataniye hirya no hino mu bihugu bitandukanye bafite ibibazo ndetse n'imibereho ikabije n'uburwayi bugiye butandukanye bakabasha kubagarura mu gihugu ndetse bakabashakira aho kuba ndetse n'iterambere, dore ko muri buri bwo rwa buri wese ubungubu abasha no kugira inka imukamirwa kugira ngo abana babashe kubaho neza. Yakomeje kandi n'abagaragariza yuko n'ibindi bihugu bya Afurika bikeneye gutera imbere mu mitekerereze, mu myumvire, bakabasha kumenya neza yuko nta wundi uzaturuka ahandi aje kubazanira ibyiza usibye kuba babiharanira ubwabo. Abagore kandi nanone bakomeje basaba bwana Fidèle Ndayisaba umuyobozi wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge icyo yabafasha mu gusaba ubuyobozi bw'u Rwanda se cyangwa n'abandi ku buryo babasha kubafasha kuba kuzana ubumwe muri Afurika ndetse bakaba babasha no kuinfluence se cyangwa kugira uruhare mu miyoborere ya Afurika. Aho yakomeje naho kandi abasubiza ababwira yuko mu ijambo rya Perezida Paul Kagame ndetse n'izindi mbwirwaruhame zose agira adashobora gusoza atavuze ku bumwe bwa Afurika ko ari ibintu byatangiye kandi bitegura ko bizageza no kure y'isi. Reka mukurikire rero uko yabashije kugasobanurira. Des bons collaborateurs pour les pays à peut-être on peut faire quelque chose. Et, mais je sais que, mais je vous dis, le président Kagame, je n'ai jamais entendu le président Kagame dans ce message public, je ne l'ai jamais entendu parler et terminer sans parler de l'Afrique. Je ne sais pas pourquoi je ne lui ai jamais dit tout cela. Mais c'est ce que nous avons fait. Espérons que nous puissions avoir des gens qui peuvent être animés de cette bonne volonté d'avoir une solidarité pour le bien de la France.
Perezida wa EPE Reverend Dr. Pascal Bataringa ya hamwe n'abantumwa zaturutse mu gihugu cya Central Africa yabagaragarije yuko uruhare rw'amatoro ndetse na leta ubufatanye bwarwo bifite uruhare runini mu kubaka ubumwe n'ubwiyunge kandi yakomeje ababwira yuko atari ikintu kikora umunsi umwe ahubwo ari urugendo rurerure bityo guhindura imyumvire no gukorera hamwe kiri mu bintu by'ingenzi hamwe no gusenga Imana kugira ngo ibashe kubayobora kandi buri wese yirinda ikibi naho cyaturuka cyose dore ko mu myemerere yose ndetse n'amadini yose usanga ikintu bita urukundo ari ikintu abantu bose babasha kuvugaho kandi bashyira imbere ati rero gushyira mu bikorwa inyigisho ndetse na gahunda z'amatorero nabyo nta hantu na hamwe byakagombye guhura n'ibikorwa bigabanyamo abantu se cyangwa bibarema mu macakubiri reka mwumve ikiganiro twagiranye yene mu Rwanda. Nitwa koko nkuko mubibona tumaranye iminsi n'aba bashyitsi baturutse mu gihugu cya Central Africa kandi mu byabazanye harimo kugira ngo barebe uko twashoboye kwangana n'ibyo bikomeye byaba ibya Jenoside ndetse n'ingaruka zayo nyuma yaho tugashobora kwiyubaka igihugu kikaba cyariteje imbere kugera uyu munsi wa none kikaba ari igihugu gishimwa haba ku ruhande rw'Abanyarwanda bagituye ndetse n'abo mu mahanga. Icyo baje kwiga rero nta kindi gishingiye ku isomo rikomeye ry'uko ubumwe n'ubwiyunge ari wo musingi w'ubuzima muri sosiyete no mu gihugu kandi buri wese akabigiramo uruhare. Iki kiganiro rero cyatanzwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge kandi nawe yabisubiyemo mwatumvise. Inzego zose muri iki gihugu zashyize hamwe. Abatwite igihugu nabo bahuriza hamwe imbaraga zabo, abato n'abakuru, hari ibyo bigomwe, hari ibyo bemeye kuvunikira, hari ibyo bakoze kwitanga mu buryo bwose kandi buri wese abigizemo uruhare kubera ko intumbero twari dufite ari iyo kugira ngo twiyubake, twubake igihugu kizira amacakubiri, kizira jenoside ukunde, kizira n'ubukene kuko burya n'amacakubiri ubwayo n'ubukene bw'umutima n'umubiri. Ubwo rero ndizera mushidikanya ko isomo baryumvise ni isomo ryiza ry'ubuzima ariko kandi hari ukwiga isomo kubyumva no kurishyira mu bikorwa. Bisigaye mu kureba uko bazajya kubishyira mu bikorwa ariko twabasezeranije ko twiteguye gukomeza kubafasha tukaba twabaherekeza dushobora gukomeza gutegura gahunda zo gusura n'abakaza bakadusura hakaza ibindi byiciro by'abatuye igihugu n'abayobozi mu nzego zitandukanye tugakomeza gutanga uwo musanzu kandi ibihugu byacu nabyo bisanzwe bikorana ku rwego politiki no ku rwego rw'amatorero rero murabibona ko dukorana dufatanya kandi iri somo nirimara gufata iwabo rishobora no kwigishwa n'ahandi mu bindi bihugu aho tubona intambara n'amacakubiri mu miryango. Urakoze ngira ngo ni ikintu nta murimo n'umwe ushobora gukorerwa mu gihugu kitarimo amahoro n'umutekano haba ku rwego politiki haba ku rwego rw'amatorero cyangwa se amadini haba ku rwego rw'umuco cyangwa se mu buzima bwa sosiyete busanzwe. Iyo amahoro adahari y'umutekano udahari ibintu byose birapfa, ibintu byose birahagarara, ubuzima bugahagarara, ibintu bigasenyuka bikangirika. Niyo mpamvu rero ni ku bufatanye bw'amatorero yacu ariko nanone ni ku bufatanye bw'ibihugu byacu kubera ko nk'Abanyafurika duhuriye hari byinshi duhuriyeho, hari byinshi biduhuza, duhuriye mu muryango w'ubumwe bw'Afurika, duhuriye nanone ku muco wacu wa Afurika ariko duhuriye no ku mateka dusangiye nk'Abanyafurika. Ubwo rero ibyo byose bikaza rero tuzuzanya nuko nanone duhuje n'imyemerere n'amatorero yo muri Central Africa tukaba duhuriye mu miryango itandukanye ya gikristo mpuzamahanga duhuriramo twese. Ubwo rero guhuriza hamwe izo mbaraga no gufatanya no gukorana ku nzego zose nibyo bishobora gutanga ibisubizo by'ibibazo bahuye nabyo cyangwa se bafite. Ubwo rero twakoranye n'amatorero yaho ariko nanone mu rwego politiki muziko n'ingabo z'igihugu cyacu ziri muri kiriya gihugu kugira ngo babafashe barakorana nanone ku rwego politiki. Ni nayo mpamvu no mu biganiro tugenda tubona harimo abahagarariye amatorero, hari abahagarariye inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta n'abahagarariye imirimo itandukanye kuko ubwo ari ubuzima bwa sosiyete muri rusange n'igihugu cyacu.
murakoze cyane ende mu gusoza nababaza gukurikije uko tubyumva muri Centrafrica bishobora kuba byaratangiye cyane ari n'umubano muke hagati y'abakristo n'abayisilamu abandi bakristo se cyangwa n'abari mu madini atandukanye mu Rwanda badukurikiye n'ubuhe butumwa mwabaha ku bijyanye no kubana neza na murakoze cyane ngira ngo ubutumwa natanga ni ubutumwa n'ubundi bushingiye ku ijambo ry'Imana burya ijambo ry'Imana cyo ritwigisha cya mbere n'urukundo kandi iryo jambo n'iryo jambo ryigishwa n'amadini yose n'amatorero ahari intambara nta rukundo ruba ruhari ahari ubwicanyi nta rukundo ruba ruhari ahari umwiryane nta rukundo ruba ruhari niyo mpamvu rero nk'ijwi riduhamagara ryongera kwibutsa ngo nyamuneka bantu mwamenye Imana bantu mwizeye Imana nimusubire ku isoko mumenye ko misiyo ya mbere mufite kandi misiyo nyamukuru niyo kwigisha abantu kubana neza gukundana izindi nyungu zikazanye ubwo rero ngira ngo ni ukwibukiranya ariko ni ijambo n'ubundi rishingiye ku ijambo ry'Imana ni nako butumwa dufite twakongera guha abantu haba hano mu Rwanda burya ibyago byaje ibigira idini ibigira ibara bihitana umuntu uwo ari we wese n'uko ari kose yaba yaba uwizera Imana yaba utizera yaba umukristo yaba umuyisilamu cyangwa se uwizera mu reka amakuru yacu yose yakomerezaho mu ruzinduko rwo kwigira ku Rwanda itsinda ryaturutse mu gihugu cya Centrafrica hamwe n'abayobozi b'itoro presbiteriyani mu Rwanda bakomeje kuzenguruka uduce dutandukanye tw'igihugu bareba ibikorwa by'iterambere bikomeje kugera nyuma yo gusenyuka kw'igihugu mu gihumbi 1994 abasuye rero basuye amatsinda agiye atandukanye y'abagore aho basuye mu karere ka Nyanza aho abagore bishyize hamwe mu itsinda byo kwiteza imbere bakabasha gukora imirimo igiye itandukanye y'ubukorikori ndetse no mu karere ka Karongi ahamenyerewe kwikirinda mu murenge wa Murambi aho hose bakaba bafite ibikorwa kandi abagore bafite morali bagaragaza yuko nyuma yo kwikuyunga kwishyira hamwe ari byinshi bakomeje kwigezaho mu rwego rw'iterambere aba kandi bakomeje tumaze kubona amateka mabi yaranze u Rwanda twaricaye twari mu bwigunge twihebye ariko twabifashijwemo na leta nziza y'u Rwanda dufite yanya abakristu iraduhugura tubasha kugira ubumwe muri twebwe nta witandukanije n'undi ubwo bumwe rero kugira ngo tuzigeremo uko twagombaga gukora ahantu tugomba kumvishanje badukoreye ishyirahamwe iryo shyirahamwe dusanga tugomba kuryita tukabahereza bitewe n'ibyiza twakoresha amaguru adakandagiye mu nkweto twajya tubikura ahangaha ubu tugeze ku rugero rwo kuba twibikira amafaranga yacu ayo mafaranga yo tugize ikibazo nko mu muryango umwe mu muryango mu banyamuryango araza akavuga ko akeneye amafaranga kuva ku note y'igihumbi kugera ku bihumbi ijana turabitanga tutabikuye muri banki byinshi nta nzara dufite imyaka turahunitse mu gihe hazaza ikibazo cy'inzara twebwe twaribikiye ubu dufite imifuka y'amasaka n'iy'ibishyimbo tubitse ku buryo dushobora gukoraho tukagaburira imiryango Nje baganira n'umuyobozi w'itoro presbiteriyani mu Rwanda i Bethany muri hotel Bethany ku Kibuye bamusobanuza byimazeyo byinshi bari bafitiye amatsiko byinshi babonye mu Rwanda uburyo abanyarwanda babanye neza ndetse n'ibikorwa by'iterambere byakomeje kubakurikira au cours de notre parcours historique ici au Rwanda nous avons eu la possibilité de relever les causes des conflits et les conséquences dans notre pays et dans la région nous avons pu analyser et traiter ces causes et conséquences en vue d'en dégager des stratégies répondantes et efficaces pour l'unité, la réconciliation et pour la cohabitation pacifique. Cela a permis à l'Église de proposer des pistes pratiques de solutions qui révèlent le lieu spécifique
où se construit et s'affine la réflexion théologique contextuelle pour une bonne gestion et résolution des conflits dans la société. Pour faire face à cette situation, juste un peu après le génocide, l'église presbytérienne au Rwanda a été l'une des églises protestantes qui a initié les trois programmes spéciaux pour la formation des pasteurs qui vont sur terre et qui vont faire face à ces conséquences du génocide pour apporter des solutions contextuelles. Donc, quitter la logique classique pour entrer dans la logique de situation éthique situationnelle. Amakuru yacu rero reka tuyasoreza ahangaha. Tubibutsa ko twagarutse ku rugendo rw'itsinda ryaturutse mu gihugu cya Central Africa rije kwigira mu Rwanda, aho babashije kuganira n'umuyobozi wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, akabanyuramo birambuye ku mateka y'u Rwanda ndetse n'ubutwari bw'abanyobozi b'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange byatumye babigeraho. Kandi nanone umuyobozi w'itorero presbyterienne mu Rwanda atanga inama ku matorero n'abandi bantu bose yuko kwishyira hamwe ari imbaraga ziterambere ndetse no kugera ku byo abantu bifuza kugeraho. Kandi nanone twabanyuriyemo urugendo bakoze bagenda basura ibikorwa by'iterambere hirya no hino. Nabwira ngo amakuru yacu ni buri munsi, mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe na EPM Epimake Munyanyindi.